Abashoramari mumeze mute? Iyi ni Rwanda Investor nk'ibisanzwe inyuraho ibiganiro bijyanye no gutredinga cryptocurrency. Nk'ibisanzwe nitwa Jambo, niyo mazina yanjye ku muntu utanzi. Niba hari umuntu ubonye bwa mbere, ni njyewe ubaha ibiganiro bijyanye no gutredinga cryptocurrency kuri iyi channel ya Rwanda Investor. Niba ushaka rero gutredinga cryptocurrency muri business muri rusange, niba ushaka gutredinga cryptocurrency, iyi channel iragufasha kumenya ibintu bigiye bitandukanye, uko wakora business zigiye zitandukanye. Umuntu wese wifuza kumenya ibijyanye na trading, iyi channel ya Rwanda Investor iramufasha. Mukomeze mukurikira ibiganiro byacu. Abashoramari, uyu munsi ngiye kubabwira ikintu gikomeye umuyobozi wa Binance yavuze mugomba kumenya mukakizirikana. Umuyobozi wa Binance ni umuntu witwa Sizi, ni umuntu ukora uko ashoboye kugira ngo industry ya crypto izamuke, ikomere, igire domination mw'isi. Niyo mpamvu ikintu avuze ari ingenzi cyane kuri twebwe, kubera ko ni nyiri Binance exchange icururizwaho ama crypto, ni nayo ya mbere ku isi. Nagiye kuri Twitter ye rero nsanga hari ikintu yavuze cyatumye abantu benshi bagitaginga, muri abantu bari mu gisata cya cryptocurrency bagitaginga, baragihererekanya, kuko ni ikintu gikomeye cyane. Nawe ukwiye kumva ukaba wagiha agaciro, kuko cyakugirira umumaro. Ikintu yavuze rero mu magambo makeya, yagiye kuri Twitter ye yandika ijambo rimwe ari ryo ryatumye abantu barihererekanya bakarigira tag. Nkuko mubibona hano, yavuze ngo never buy coin because someone said so. Ku bantu batumva wenda icyongereza, yavuze ngo ntuzagure coin ya crypto kubera ko undi muntu yabivuze, yabikubwiye. Noneho arongera arandika ngo yandika amagambo ane. Aya ane niyo y'ingenzi cyane ugomba gukurikiza mbere yuko ugura coin, mbere yuko mu gihe wumvise umuntu ari kuvuga, wenda ari gutanga amakuru kuri crypto runaka, avuga iyi crypto ni nziza, nka bya bindi ya makuru njya mbaha hano, ntuzagure coin kubera ko nabikubwiye. Ahubwo ikintu cy'ingenzi gikurikiyeho ni aya magambo. Aya magambo ane muri kubona handitse, irya mbere ni da, irya kabiri ni ya, irya gatatu ni o, irya gatatu ni ra. Aya magambo atatu rero, irya mbere risobanuye ngo do your own research, never buy coin because someone said so. Do your own research. Niba abantu batandukanye bagiye bavuga bati iyi coin ni nziza, wayigura, wikwihutira guhita wirukanka utarebye amakuru ayivugwaho, utarebye ibintu bigiye bitandukanye, ngo uhite ushiramo amafaranga yawe, uhite ugura coin kubera ko wizeye ko crypto buri gihe biri worth, bifite agaciro. Ariko ntabwo ariko zose ziba zifite agaciro, kuko nubundi no mu buzima busanzwe n'inoti barazipirata. Usanga hari inoti nzima n'izitari nzima, abantu baba bazi kubireba, baba babizi. No muri crypto rero, kubera ko na crypto nayo ni amafaranga, ntabwo ariko zose aba ari nzima. Niyo mpamvu ugomba gukora research yawe, ugakora ubushakashatsi bwawe, ukakurikiza aya magambo ane yavuze, do your own research, hanyuma ukabona kugura crypto. Bimwe mu bintu by'ingenzi rero ugomba kugenderaho ugiye uri gusearchinga kuri crypto, ikintu cya mbere nakubwira
ni ukureba itirite ya crypto, y'iyo crypto wenda abantu bagiye batandukanye bavuze wumvise hano kuri Rwanda Investor. Ni ukureba ese iyi crypto ni iki imaze, ni iki yaje gukemura muri societe mu bintu bigiye bitandukanye. Turebye nko muri iyo kategoriya ya utilité y'ibintu yaje gukemura, urabona wenda nka Bitcoin ni store of wealth, abantu bashaka kubika amafaranga yabo kugira azongera agaciro, niho bashyira Bitcoin, nicyo kintu yaje kumara. Hanyuma mukareba nka stable coins, ziriya stable coins ni stable ni store of value. Hanyuma ukareba nk'ama memes coin, ya ma coin yandi yaje kugira ngo industry ya cryptocurrency ikomeze iryohe, ishyuhe, izemo comedy, abantu batebye nyine nka Dogecoin. Niyo mpamvu yamamazwa cyane na Elon Musk, kuko ni umuntu ukunda iyo urebye kuri social media ze ni umuntu ukunda gutebya cyane, n'abantu bagiye batandukanye bamufollowinga. Niyo mpamvu rero na Dogecoin yayisupportinga cyane, kuko ni coin nta yindi utility ifite usibye gutebya muri sanse y'urwenya. Ukareba n'izindi zakorewe kugira ngo andi ama cryptocurrency yubakireho, ziconnecte hama smart contract agiye atandukanye nka Ethereum na Solana na Polkadot, coin zigiye zitandukanye. Urumva muri utilité, urumva ko amacoin yagiye atandukanye afite ikintu yaje kumara. Icyo kintu rero ugomba kukireba. Ikindi kintu ugomba kureba ni community. Se iyi crypto yitabiriwe mu rwego rungana rute, abantu bayikurikira, bayifollowinga bangana bate. Ikindi kintu ugomba kureba mu gihe uri gukora research kuri coin runaka, uri gukora iyi do your own research nkuko Sizi yabivuze, ikintu ugomba kureba, ugomba kugenzura neza abantu bari behind y'iyo cryptocurrency. Ibyinshi rero mu makuru uzayarebera muri white paper yayo. Buri coin ibifite white paper ugomba gusoma, white paper bakoze bagisohora iyo coin runaka uri gukoraho research. Hanyuma numara gukusanya amakuru kuri iyo coin, umaze kubona ibyo wifuza byose, amakuru ukeneye, ibivugwaho byose, ubone ufata amafaranga yawe uyashyiremo, winvesting, ufate risk nk'abandi, were kubikora kubera ko nabivuze, kubera ko undi muntu yabivuze. Wibuke ko amakuru atangwa cyane online, aba atari inama zero official, ni information zigamije kwigisha gusa, nta bindi biba biri behind. Ntabwo ari ngombwa guhita uyizera 100%. Ni ingenzi cyane ko ukora research yawe, ugakurura amakuru hirya no hino nkuko mpora mbivuga. Ni ingenzi cyane ko nawe ukora research mbere yuko uriskinga amafaranga yawe, kuko cryptocurrency ni real, ni business real, ariko ntabwo ariko zose zizewe ku buryo zose wazishyiramo amafaranga. Ni ingenzi rero ko ubanza gushishoza, ukinvestinga amafaranga yawe ahantu uzi neza ko byibuze afite security ntoya, nubwo gushora ari risk, ariko ukagerageza kugabanya risk, ukora research, wiga aho ugiye gushora. Murakoze cyane rero, mukomeze mukorera amafaranga, nicyo mbifuriza buri munsi, kuko amafaranga ni ingenzi mu buzima bwacu. Ciao ciao.